Izi chia seed mureba aha ngaha zatewe tariki 7 z'ukwezi kwa 10 2021, kandi murabona ko zimeze neza nubwo zatewe mu gihe cy'izuba, ariko ubu zifite amahundo ashimishije. Aha ngaha urabona ihundo rifite santimetero 40, harimo n'izifite santimetero 50. Icyo nababwira kuri chia seed, iyo uyitayeho hakiri kare, ugatera ukicira hakiri kare, ugasiga intera iteganijwe, ni ukuri ntabwo ijya ibura gutanga umusaruro. Iyi ni hegitari twahinze imwe. Uyu muhinzi rwose nubwo ari ubwa mbere abihinze, ariko arahamya adashidikanya ko atazaburaho ibiro 900 kuri iyi hegitari. Urumva rero ko bitewe n'ingufu ndetse no gukorera igihingwa gishobora kugira umusaruro ufatika.